Si waje uririnda ikintu cyazatuma nkumara mu ubwo mwuka uri guhumekesha. Ukanyicira iki? Kagiya ziya zizi ziya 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 zizi zizi yazi. Ubundi se ubu inkwi zo ziravaye? Uhora undebere, ariko uretse bikokora we, yewe bikoko kiresi ngo kinzanire iyo ndi agirisha ishoka se. Reka da. Isi Ende. Dore rwose ko urusohoye. None umva rero, tanga impamo y'Imana, ntabwo inzara yakwicira abantu hano. Umva se, nari ndi kugira turebe ukuntu. Niko wabyutse kare, intebe zo mwari n'urugo ziri? Iyi ndi kugira ngo ndurabaganye intebe imeze ite? Bayirambike n'akaguru. Ureba aho uba wicaye, ariko rero wakwicara utakwicara. Umva se nyine, nkubwire ikintu nenge gukora. Umva nta ndebera indiga se, zana iyo ndiga, zana indiga. Si ubundi ari urwo n'uru, urwo turajya n'uruwe tujye uruwe. Bakurebere indiga zo kumara iki? Tujyemo rumwe, ariko none abantu baricwa n'inzara, ibyo kurya bihari. Bwira, reba indiga. Siko mbonaga wagira ngo ubwonko bwawe bwatonyangiyemo ibiparasitike biri kwaka. Gute? Yotwo. Iki? Izi nkwavu ugiye gutogosa n'izawe? Izanjye si, ariko nsaha, ariko nawe ngasubiza ubwenge inyuma utekereze kabiri, aho abantu bicwa n'inzara ibintu bihari. Si waje uririnda ikintu cyazatuma nkumara mu ubwo mwuka uri guhumekesha. Ukanyicira iki kugira Cyangwa uri ngo kugira ngo twikananshenje nawe hari ubwo wandenze amabi. Ngareka noneho twumvikane, ngarugurisha aho nyine baduha amafaranga tuguremo uturayi. Turi kwataka inkwavu zanje, hari imishinga nkoranaga nawe ku buryo wavuga ngo ngiye kukugaburira. Ariko njye nabagaburiye, njye nta nubwo mwangirira impuhwe. None turabaho dute? Turarya iki? Wari data kanya simbaye so. Ziba, ntabwo inzara irica abantu ibintu bihari. Ngo nje ninzibe hejuru y'inkwavu zanje? Zana indiga, ariko zawe none nimba ari izawe gumanurwa, gurisha rumwe cyangwa turujye. Siniko ko muresha n'abo mumvi kwirirwa urashondana nanjye no kwirirwa urasimbukana nanjye, ubwo Ariko bishatse gusobanura None se bishatse kuvuga turashondanye? iki? Dushondanye gute? Urama amahoro kandi akwinginze. None nanjye uragamba ubu nta kintu watekereza caja mu nkono. Ariko ndi gutekereza ibiri kuja mu nkono, nibyo by'ingenzi. Ca izo nkono birajamo n'izanje. Ni umugabo ufite urugo ni uwo kubyukira mu bikorwa by'iterambere by'abana be. Ubu tubwirwa twongeye tuburare. Uzi ko Ufite ndikubona izi nkwavu. Ahantu hari ahazaza ushaka kwitambika no guhekenya. Ahazaza hawe si hawe, uzahurira muri urwo ngurwo itonde. Maze rero uje uragira ubwenge mu gihe ushaka gukora ibikorwa nk'ibi ngibi by'ubujiji. Nsanga reka nkwereke, fata sibyo, ana mbare kabiri gatatu.